ku munsi wa kane ari kwa gatanu naragira mu Rwanda nyiri i Burundi ariko mu Rwanda ndi kureba hakurya intege zabaye nkeya mita nikubita hasi nayashashi y'umukara y'urumogi maze kugwa nikanguye masaha ya saa yine z'ijoro maze kwikangura nikangura ndahantu mu kageto kuzuyemo ibirara bose bashyizeho urumogi ni Butare ibirara byo mu Rwanda bose bafashe urumogi bashyizeho bari kunywa barangije barandeye baranyitegereza sanga banekeye turaganira na kindi kintu bakoze baramfashe bambaza ubuzima bwanjye babwira ikintu nagiye i Burundi mbabwira ikintu navuye yo mbabwira ikintu byagenze mbabwira iminsi maze mu nzira baraje baravuga ati nubwo tudakijijwe turebye ubuzima bwawe waciyemo bwose wowe turagusabye uzakizwe kuko ibyo wakoze ndumva bikomeye uzakizwe mu gitondo harageze nago nari naramenyereye ibirara rero bigiye bitandukanye harabo bita ba marine nabakorera mu mujyi wa Kigali abantu bose bakorera mu mijyi ne mu mujyi wa Butare babita marine ariko zibari marine no yabavuga ko ari marine zagabye amashami ubwo ikintu cyabayeho nageze aho ngaho bigeze mu gitondo bafata icyemezo mu gitondo ubwo byabirara twahise dufubwira ati tugiye gushaka ibyo kurya ndavuga se ko mudahinga ko na amafaranga dufite ibyo kurya turabishaka duti bahita bavuga ati kuno dushaka ibiryo buri mwe wese ashake envelope buri mwe wese amfata envelope turagenda buri muntu acukwe sasa uburyo twashakaga ibiryo umuntu yajyaga muri bya bimoteri byo ku maresitora akagenda afata bya biryo bamenye byasutse mu myanda agashyira muri envelope saa sita zuzuye zarageraga ahantu twahuriraga buri muntu wese akamena bya biryo yagiye akura mu myanda agenda azana tugasasa envelope hasi tukamena hasi tukegerana tukarya byari ibintu bikomeye byari ibintu bigoye Satani yari yaranyishe nabi ku buryo bukomeye icyo gihe napimaga ibiro 30 kandi narengeze mu myaka 18 ubu ngubu ngira ngo buzima aho bugeze uwiteka amaze kungira neza ndi umusore upima ibiro 73 ni ukuvuga ngo Satani yari yarabanje yaranyishe cyane ku rwego rukomeye kandi ruri hejuru hanyuma rero tumaze kuvaho ngaho tumaze kurya byageze mu masaha ya nijoro tujya mu kiraro turaryama saa 11 za mu gatondo abapolisi bageraga ku muryango w'ikiraro bakaza kurungurukamo bakarebamo mayibobo zarayemo nge nari mayibobo ndi mayibobo ari kunkorana nabo bita marine ni ibirara bikomeye cyane bikuru nibyo bita marine hanyuma abapolisi bamaze kuza barungurutsemo nange narindimo baravuga ngo musoke twanga gusoka baravuga ati musoke twanga gusoka umupolisi umwe ahita yinjiramo yinjiyemo duturumbukamo twiruka bahita bafata abana batatu umwana batatu nanjye narindimo twaragiye badutwara iwawa tumana amazeyo igihe kingana n'umwaka maze kuva iwawa nibwo natekereje ndavuga ati ibintu ndimo ni ibiki reka negera Imana nari narafashwe n'ikintu cyitwa itabi narabaye imbata y'ibyaha ariko ubu ndimo ndashima Imana ko ndi umusore uvuga Imana mu myaka 10 namaze mu burara Uwiteka yaranabaye icyemezo cyo kukizwa uburyo nagifashemo nago byari binyoroheye kugira ngo ndeke itabi kuko itabi ryari rigoye kurireka ariko nafashe icyemezo cyo gukizwa ndavuga ati Imana uzabimfashemo nakundaga kumva ijambo umusore umwe w'inshuti yanjye w'ikirara yakundaga kuvuga akavuga ati ku mwami wanjye azanabara nicyo gituma natinya iri ni ijambo yari yarumvise mu rusengero ariko agahama rivuga iri jambo nanjye nkavuga ati ku mwami wanjye namba amaze kunkura umugi nkavuga ati ku mwami wanjye azanabara saa sita namara kurya nkumva umutima urambwe ngo njya kunkura umugi nkavuga ati umwami wanjye azanabara noneho rimwe ndataha nasinze nabaga Nyagatare kandi maze kuva iwawa nari navuye nafashe icyemezo cyo gukizwa Satani yongera kunyumvisha ukuntu ari byiza
ndazansanga umugabo umwe witwa Rukara nawe yari mayibobo ariko afite aho kuba aba mu nzu arancumbikira nk'icyumweru sinza hano nakuye amafaranga agera ku 5000 sanga afite indaya aranje arambwira ati wangurije 5000 nubundi kuri buryo wanje 5000 narabimugurije nahubwo yashakaga 5000 byo guhindaya icyumweru cy'ambere kirashira icyumweru cy'akabiri mbona nari kunyishyura kandi no inzara yari iri yose kuko nanjye na amafaranga nari mfite ndataha nsanga ya ndaya irimo iroga yafashe amafaranga yashyize ku idirishya ndaje amafaranga ndayafata maze kuyafata ndagera njya kurya muri restaurant nagarutse ni masaya nimugoroba ngarutse nsanga ya ndaya yarakashye ikimbona nurutse imbere aravuga ati vidici aranuka ibitutsi cyane bikomeye yaje n'umupango uri kuyaga cyane araza neza agiye kunema wa musore ngo nerukara ahita yitambika atambika ikiganza atema ikiganza cyariko ntiyagifatisha neza nahise mva aho hantu mava norotse kuko inshuti zanjye na nshuti nzima nagiraga inshuti zanjye byari ibirara n'indaya nahise njya kubana n'indaya Nyagatarantu yitwa Barija mpita njya kubana n'indaya twabanye amezi agera ku 8 mba mu nzu n'indaya zari ndaye 8 nzibamo ndi umuhungu umwe ni ikintu gikomeye kugira ngo ubane n'indaya zingana ngutyo kandi mubane igihe kingana n'amezi agera ku menshi angana ngutyo utararyamana nabo Imana yampaye ikintu cyo gutinya gusambana ariko ngo nditabi cyane nanywaga itabi cyane namara kuri ngo nkabona yuko nashaka kuryamana nabo nkabashakira abakiriya icyo gihe gishize navuye muri izo ndaya maze kuzisohokamo ndavuga ati mfashe icyemezo cyo gusubira mu rugo ngiye kureba mu rugo bansengere subiye mu rugo kubera za nshuti mbi n'ubundi kurekura umugi byakomeje kungura nkajya ndunywa ariko bikanga ejo ndavuga ati amasengesho ni yazanyiza ndabyibuka mu ijoro rimwe ari kuwa gatanu nararyamye mukecuru yarazaga akajya kurujyaho ryamye agakomanga yande bakarira aturaduhemuje uraduhemuje data yari mwarimu w'itorero rya DPR araza rimwe asanga mu cyumba arambwira ati niki nzakora ko mfitinga ko mfite urutoki ko nta kintu nafite ngugabira iki kugira ngo uve mu burara wabuze imyenda wabuze iki ngukorera iki ko wanze kwiga ngukorera iki akubita amarira ararira imbere yanjye n'ubwa mbere nari mbonye amarira y'uwo musaza wanjye ndangije nago satani yande ku mutima akomeje umbwira ati subira kureba za nshuti zawe mbi za ikigare kibi nenda kubabwira yuko uri mu kigare kibi kugira ngo uhinduke biragoye niyo wahinduka ukifite cya kigare amaherezo urongera ugasubirayo mugakomeza gukora ibikorwa bibi bya satani kandi amaherezo yabyo ni urupfu ubwo ndangije mu rugo barambure nanga kumva mu ikirara kimwe cy'inshuti tujyana kwiba ahantu tumaze kujya kwiba ahantu turagenda tugerayo tumaze kugerayo hari kuri station ayo station ya lisansi turavuga ati tugiye kugenda tufata abasekirite yari umuntu uzi kurwana cyane ati ndagenda mbarwanye mbaka imbunda niturangiza tugende twiba amafaranga twikomereze ndabyibuka twaragiye arasimbuka agiye kubarwanya bahise bamurasa ukuboko ubu ngubu ari kabarondo nta n'ukuboko afite njya muconga mureba njye nahise niruka icyo ni ikintu cyabayeho mpita nibuka cya kintu mu rugo bambwiye ndavuga ati uyu munsi ndakize ngiye gukizwa ndaza ndangije umutima urananira ndavuga ati ubukene buranyishe nsubiye gukora fraud Burundi turagenda tujya kuza n'umuceri Burundi tugeze mu Kagera turi mu bwato turi kuza nabwo baturasiramo sinzi ikintu ubwato bwiyubitse ngengwa mu mazi bya biratwa turi kumwe byose birabirasa birapfa nanjye amazi aranembana nangona nahuye nayo nani mvumu nahuye nayo ahubwo nikanze nageze hakurya ndavuga ati ni Imana iri kunshaka natashye mfite agahinda kenshi ndavuga ati ngiye gukizwa ikintu cyambabaje cyatumye mfata icyemezo ndavuga ati ndakijijwe pe nageze mu rugo ndicara umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu mbonane biri gushoboka hari ku cyumweru ku rusengero habaye gaburo ryera hateraniye amatorero menshi data ari wiyoboye ubwo ndangije ngiyewe ndagenda njya kwiba
maze kwiba nibyo mu mudugudu hafi iwacu muzi baramfata ku manywa ihangwe isi yose iranshengerera abantu bari kuva gusenga banyuzuraho ndavuga ati kugira ngo bata naza kubimenya nimerere nk'utari kuyona reka nk'urumogi rwinshi nankora umogi hagati muri bo kuko nubundi bari bamfashe nimba ari ukumfunga bari kumfunga numvaga batari umfunge kabiri bari bukomeze bakamfunga mfata urumogi ndanywa mu itabi numva ndazengereye ariko ryanga kumfata ndakomeza mba muzima ibisebo birakomeza binzaho hanyuma muze bahise bamuhamagara bamuhamagaye afata telefone aho umudiyakoni ngo ajye kuyitaba kuko yarayoboye gahunda z'urusengero baraje baramugata umuhungu wa yibye kubyakira byaramucanze arabyirengagiza baramugata umuhungu wa yibye kandi nutinda urusaha twagiye kumufunga yahise ari imbere y'abakristo ashyira hasi mikoro aza kundeba ahageze na kindi yavuze ijambo rikomeye kuko yari yaramaze kunanirwa nawe tekereza kugira ngo umubyeyi yagera havuga ati noneho nsabye Imana igucyure sigarana marira yuko nakikubona ariyo marira nsigarana ariko ndike kwicwa n'agahinda nkureba upfa nabe mu maso yanjye ngutya iryo jambo ryaranzonze ndavuga ati muzehe naramuzonze bikomeye ndafata icyemezo cyo gukizwa njya mu cyumba marigiye nikingiranye kugira ngo ngira guhura n'ibya birara byanjye nka nk'urumogi ariko muri kwa kwikingirana kwanjye mu cyumba bakajya bavuga ati none itabi ryambanye ryinshi sinyivuga naracicitse ahubwo ndashaka kuzasara siganirwa nikingiranye bakama ibyo kurya ariko njyewe nkicara mu cyumba senga none ndanje umutima kambwa ati subirayo ndagenda nkwe inzoga iryo joro sinzabyibagirwa nararyamye ari nijoro ariko ari nijoro njya kumva numva ibintu bimeze nk'ibyugo ibyugo ngira ngo murabizi ibi bintu bizamuka mu migini numva biranundagiye ngacana itara ibyugo nkabishaka nkabibura nkabwira amagara mu kicuro mbwa ati byuko sengere yarangiza akambwira ati rero njyewe nta kindi nakora nudakizwa no gupfa uzapfa yambwira ngutyo kuka ku najye ngahita numva ngiye gupfa ikintu cyabayeho nara kumanywa nanone narabiretse nkasenga bikongera bikagenda nanone nasubirayo ndyamye imbeba zikajya zizamuka nkumva imbeba mo zirazamuka zigahera ku mutwe zikamanuka mu ipanaro ariko erera imbi yabagaho ibyo ngibyo nkabyumva nahamagara mukecuru ngasengere mu gitondo ngongera nkabisubiramo ikintu cyanyishe burundu numvise inzoka izamuka na cani itarankazibura inzoka nkazikabakaba nkazibura zikanjya mu matwi zikanjya he nkazibura ndavuga ati ndapfuye mukecuru arambwira turapfa n'udakizwa nahise njya ahantu batanzi njya gusengera nafashe urugendo rurerure sagamo barasenga harakinze none maze kuhagera nsunitse urugi umutima urambwira ati niba kubona baraguseka isi yose yarakumenye nta muntu utakuzi ugiye kwinjira muri ibi ngibi barahita baguseka bone kugiye kuba igicucu nta kindi nakoze nahise nongera nyingura urugi maze kurukinga ndagenda ngiye kujya mu rugo umutima urambwira ati urajura hageze usubiyeyo uyu ni satani ugutwaye nasubiyeyo nanone ndavuga ati mfata icyemezo cyo gusubira na vatereka nsubireyo none niyemeze ninjire n'ibindi abanseke nageze ku rugi narakoraho urugi mbona ruhise rwikingura ndinjira nyinjira nyigeramo nahise nihana maze kwihana nangira urugendo rw'agakiza ntabwo byari byoroshye ariko nasanze gukizwa.